Ntabwo ushobora kubyumva neza ukuntu hari filime ziba zikunzwe cyane kandi zikaba zarateguwe neza cyane. Ushobora kuba wararebye Fast Furious, ukareba igice cya mbere ndetse ukareba n'icya 10, noneho 11 yo yitezweho ku bantu benshi cyane, bitewe n'uko izi filime mu gushutingwa zitegurwa cyane kandi zikaba zirimo n'ubuhanga bwinshi cyane. Iyi Fast Furious irimo irabarushya cyane, kandi ikindi twiteze koko iyi filime izazamo uwo bita Cristiano Ronaldo. Ese abantu benshi cyane mumwitezeho kuba mwamubona ari gukina filime? Hari abantu benshi cyane bakomeje kuba bakomaza ngo bavuga ngo Cristiano ntabwo azabibasha. Ibi nibyo tugiye kureba muri Fast Furious. Komeza ukanda subscribe no kuba wakora ku nzogera ngiye tugiye kubona mu kiganiro. Aracyari Kwizera Jean de Dieu, ntuve ku murongo mu gihe ngiye kukubwira ibi ngibi, kubera yuko izi filime zitegurwa kandi zikaba zirimo n'ibintu bikomeye cyane, biba ngombwa ko bazitabaza ibikoresho byinshi cyane. Iyi filime iri gukinwa n'ibikoresho bya nyabyo, kandi iyi filime cyane cyane bazakoreshamo CGI mo gakeya cyane. Ubundi bivuga ko iyi Fast Furious ishobora gusohoka mu mwaka wa 2027, kubera ko yitezwe ko izakundwa n'abantu benshi cyane ndetse ishobora kuzagira wenda views nyinshi cyane, kubera ko harimo icyamamare bita Cristiano Ronaldo. Niyo mpamvu izakundwa cyane. Abantu benshi cyane bakomeje gukomaza bavuga ko Cristiano Ronaldo yiteguye kureba filime yakinnye. Nawe se witeguye kuba wareba iyi filime Cristiano Ronaldo yakinnye? Kanda subscribe. Iyi filime yabatwaye angana na miliyoni zigeze kuri 35, ariko bazi ko batazayagaruza bitewe n'uko iyi filime ari ndende cyane. Bivuga ko izaba ifite amasaha 12 yonyine gusa. Ese birashoboka ko iyi filime yazagera amasaha 12? Nibyo koko, kubera ko abenshi cyane bakunda Cristiano Ronaldo, iyi filime ntabwo bazayihaga. Kandi ikindi, iyi filime iri gutegurwa n'inzobere zikomeye cyane. Ese witeguye kuzabona igice cya kabiri cyayo, uburyo noneho irimo gukorwa bya nyabyo n'uburyo irimo yeditingwamo? Kandi ikindi, witeguye kuzamenya kamera iri gufotoresha iyi filime? Reka mbabwire ati naho ubutaha, mukomeze kugira ibihe byiza cyane. Komeza gukanda ku ibuto ya subscribe no kuba wakora ku nzogera.